Mbona ivumbi? namubwiye yaneganye numva ntari kuyumva neza. Ubu ngubu rero ngiye kujya murya boro nzishakira isoko cyangwa se ya hantu bafata ibintu ku kwezi mbigurisha. Nibyo. Namaze kwitegura mwana. Duhurire handi. Jara hepfo. Urumva? Mabuja nakoze umubwire ko njyano hepfo. Siyo? Siko bimeze? Okay. Kandi hano yambwiye gukoropa. Ugenda wakoropa wowe tuzavugana. Okay. Sibyo se? Kaho genda. Ese ko nabonye umenyeranye na biriya birara. Aha. Nagenda. Undi se ko nabonye agendana na biriya birara. Sinamurega bitazava bikanyicira nawe. Yakata. Ese uko ko nemera urugo runani? Umugabo namubwira ngo tuganire dufatanye ku nshingano z'urugo akabyara. Naje muganiriza ariko yemere tujyane mu kagoroba k'ababyeyi. Hari abagabo nyambona bajye bakahagurukira pe. Imana ifasha abyemere. Madame. Mu kazi. Ndabona nakerewe. Muri gusigana n'igihe. Ndabona igihe kiba cyamfashe. Mba nihuta reka ngende. Reka nzana urufunguzo gufungurira hariya nta kibazo. Ariko wikirwa wibishye. Reka nicire mu gikari. Ariko kamuherekeza. Kagere ku kazi k'abandi. Cyangwa nagutwaze. Ariko buriya ntiwareka ejo bundi ku wa kane tukazajyana mu kagoroba k'ababyeyi. Cyase ni ibiki kandi wamugore. Abagoroba k'ababyeyi bigishirizamo ababyeyi inshingano z'urugo ko baganiriza abana uburenganzira bw'abana muri rusange n'ubw'umugore n'umugabo byose hamwe. Reka byujyanye nawe. Oya ni ukuri ko Imana wazareka ku wa kane tukajyana pe. Ni ukuri binyemerere. Ku wa kane. Nzaku. Ariko nta kibazo tuzajyana. Urakoze kubyemera. Nakira rero akazi keza. Murakoze reka nyaruke. Sawa umunsi mwiza. Boss yatinzera. Boss waraza ryari none. Navugirira mone wari utaraza. Kireho n'uyu muti. Abagabo b'abapolisi batanyandikira. Nziza y'igihugu. Cyane no kwirinda iki cyorezo cy'isi. Akunda ariko none kigaragara wakerewe pe. Nakerewe. Twihute nimba nta bapolisi bariyo mo muri nari nzi ko mwamamagare nibura na diri fatika. Nzi ko ari nk'akadage mwabonye mane tugiye kwita dusoreza. Si iboro ndayisubizaho mwana. Cyari karimani Nari arenga se manu urumva manu muri kundaburiza manu.
mwe mama muri kundaburiza aha usanga aha ngaha manu ubundi ushyiraho igihumbi ukarya 2 washyiraho 5 ukarya 10 ewa umva nizisha la none se muri muduki mwangu uri kurya ifaranga bavanye shababa we umva aha ngaha ni mu mvura y'amafaranga numva ubushyira igihumbi ukarya 2 washyiraho 5 ukarya 10 uko bimeze umva uko bimeze boss rabo ubu nanjye ngubu hano nayo wakintu urugo ngo ubu nayo anayandi mbitse urashyiraho isange wowe nawe ugerageza sange kuri isangemo shyiraho ngaho nawe ugerageza urebe siza agafone nakuri murane bo shyiraho agafone nawe reka nkubiteye ikindi gihe shyiraho wowe niwe shyiraho shyiraho niwe ujyango ugeze ifone boss urarya ntacyo sari ntacyo nari boss rangu ubu nkanje amafaranga nari niwe yabara wakira mboko hanyuma tweka ngahe wenda araburi ajya jya murareba ababo bizaturema ngo nabari kadukenyeje agakarara umva shyiraho umva ariko se ubundi mwana akira ntazagiye kwiga ukuntu bateka imitwe ko mbona muri abafere akira dore shyiraho dore none nshyizeho ngize nakoze kweri mbega injiji ubu se zabonaga zanjye koko ubu rero nazo ngo zihangiye umurimo zimeze nk'izukamye ku mureko ahubwo ubu ngiye gukira nakoze ibi nibyo bita gufashwa n'Imana mwaya guma ako se amafaranga nawe Harane twishikabura na ducyo wari ufite koko ushaka guki utakuze ni ngo guhiga intare z'ubugomere bwawe Mana yanjye matwende nawe kandi uguri mu kazi mbumva ngewe rwose mbumva neza iyo museka iyo mwinyagambura mukora ngo dukora iki matwe urara twumviriza oya rwose mawe rwose mbumva mukora nyine imishinga kwa kundi mawe nukuri imishinga pe nta kibazo ngaho jya uba amaso batazagutwara ndabona basigaje kuza bakaguterura n'ibiri aha ngaha byose kanigende baba we siko nari mbaye nka mugabo wo muri Bibiliya bita utuku wasinziriye mu idirishya ry'urusengero bari gusenga agahita hanuka akikubita hasi agapfa eka nicare baba we ariko se amaze ndibe ko mabusha agenda yahagiye
ariko mwana hari akantu ushaka ko mumfasha mu kahise urabona cya kibosi mwana macyashaka kunyambura bashaka kunyambura ewana umugire nama sinze gute gira inama kabisa ndashaka ko tumutega umushibuka harimo akantu se ji ese ubu urumva akantu wowe kabura amana nanone mwana nanone nyine nje nukuri mutamba ibintu by'imijugujugu n'ugama ntererwa induru nkaho ndimburamo koroma ntukazane ibintu by'ubudage aho ngaho Njye namurije idende uyu mutipe njye sinzi ibyawe mu mwana. ubu urimo biki mwana Nakubise ubu idende byose mwana. utamana ibyo ntabwo mbizi oya mwana ubu ntukazane ibyo ngaho mwana kare Ese ujya dukora iki mwana? Uretse tubanze twumva imana tu. mwaretse ibyo bintu urumva nk'abika ikintu twakora mwaretse tukagana ibigo by'igihugu biteza imbere urubyiruko baha imana ntureba ko babigannye bakaba bamaze Mbere umuginga mwana. Umva se uriya mujinga uzi kuzimu nawe uri kuvuga mwana. uvuye ubusazi Boss araje mwana genda nahagera uhita gushanga Neymar ubusa ntabwo meretse mwakabyara mungire va polisi utaraza munyaguri uwo muntu mumfashe mbe Ariko ubundi ufite ibyangombwa. Najyaga ndeba ufite ibyangombwa. umwese ushira Gusa amafaranga urayazana. hano hantu impanuka Aramwisha. umujyana kwa Aramwisha. Amafaranga urayazana. Amafaranga urayazana. Umva mujyana ku kigo muganga umujyana kwa muganga amafaranga muganga mu yakomeretse namwe mu y'amafaranga amafaranga hano kutumeza ntabwo tujyana kuva mujyana namujyana rwose mujyana rwose ntakure cyane ariko se ubundi mujyanye kujyanye kwa muganga se ni mu ishyamba ese ibigo nderabuzima ntuzi ko bamucyana agora umufasha kumuvana akira genda nese boss uyu murwayi ntabwo nari kumugeza mu rugo mugeza mu rugo genda ntegereje ambirasi wese ntabwo nkujyana genda ntegereje hano ambirasi nyaruka ahubwo reka mbe ngiye mbonye uza yikubita muri moto yahagaze akaba yihwereje kuriya ariko mana aho si ubutekamutwe umva reka nze mucire inkoni mukubite ku buryo nudahaguruka ndakuvuza ibintu bibiri ndakuvuza inkoni nongere nkuvuze n'iki n'uburwayi ariko mva kanze mukubite ku buryo uzabibwira ubuvivi shaka nze ari ibitekamutwe cyangwa icyo gihima ingegera gikubita kikagenda gitanga ubuhamya kabisa mbega uruntu uzi ko runkubise nkajyana ishyirahamwe ibintu ndimo ngiye kubivamo pe mvana amaboko mu mufuka nkore